ni inkuru navuga ko isa nkaho iteyemo ubwoba ni umugabo witwa mu bakunzi jean marie utuye mu mudugudu wa shyanda mu kagari ka bunyetongo mu murenge wa muramaho mu karere kakayonza aho yatashye ku mugoroba yagiriwe mu rugo ku muryango agiye kwinjira akahasanga umusaraba n'imvuga umusaraba mu ngo abenshi murabimenyereye iyo bagiye gushyingura ko hejuru y'isanduku haba hariho umusaraba ndetse basiga batabye hejuru y'isanduku aho bamaze gushyingura yaje kuwusanga ku muryango wiwe rero hanyuma aza guhamagara dore ko yaratashye arisize inyuma bitewe n'uko yaratashye bwije aho amaze guhamagara irondo naryo rihamagara umukuru w'umudugudu umukuru w'umudugudu rero ari we mukakarisa rasheli aza kuhagerana n'irondo hanyuma barebye umusaraba baratangara ndetse bamwe ba muri bo bagira ubwoba basiga babwiye ko uyo jean marie ko uyu musaraba atagomba kuhakura paka bigeze mu gitondo bakareba bakamenya impamvu yatumye uyu musaraba ugera muri hanyuma baje gutaha rero uyu jean marie ntiyaza gutinzamo aza gufata wa musaraba atangira gutemberana na wo ndetse yamaze kwikuramo n'agapira ko hejuru ubwo rero ntiwamenya ngo ese ni we wawufashe cyangwa n'ibyamubwiye ko awufata umukuru w'umudugudu yaje kuhagaruka mu gitondo ngo arebe ko wa musaraba ugihari ndetse ahazana n'abaturage akihagera muri ako kanya basanga umusaraba ntawu hari ndetse na wa mugabo ndi mu bakunze ijamari nta wuhari mu gihe hacize akanya gato bakibyibazaho yaje guturuka mu wundi mudugudu begeranye akikiye wa musaraba ndetse anambaye ubusa hejuru ariko atabasha kuvuga habe na gatoya n'ubwo rero muri ako kanya abaturage batangira kwibaza icyo gukora hanyuma barangije bahitamo ku mwambura wa musaraba gusa ushobora kwibaza uti umwambuye bate ni ikibazo gikomeye niba umuntu ashobora gufata wa musaraba akaza kumana nawo hanyuma mwebwe mugafata umwanzuro wo kumwambura hanyuma baje kumwambura rero aryama hasi aho yari akaryamye hasi umuryamisha uruhande ariko atavuga aha tugaruka rero ku mukuru w'umudugudu mukakarisa arasheri aragira ati twashatse n'abanyamasengesho kugira ngo bamusengere twababuze kugeza na n'ubu ariko ntibidutunguye bitewe n'uko atari ibisanzwe atari ibintu bidutunguye muri aka kanya kuko n'ubutaha byigeze kuba ubushize byigeze kubaho dusanga umusaraba nanone mu rugo rw'umuturage aho twawusanganye n'umutwe w'umwana mutoya cyane umusaya we ahagaragaraga umusaya ndetse bivugwa ko uyu mwana yaba yarapfuye kera cyane ndetse twaje kuhasanga n'amafaranga y'amanyarwanda ariko ya kera yakoreshwaga kera ngibi rero ibikomeje kubera muri uyu mudugudu wa shyanda ni mu kagari ka bunyetongo ho mu murenge wa murama nuko bikomeje kugenda rero urumva ko biteye ubwoba ndetse n'agahinda kumva ko ushobora kwinjira iwawe mu rugo hanyuma ukahasanga umusaraba ndetse wanawukuraho ukaza kukuviramo ikibazo gikomeye ni ikibazo rero gikomeye buriya buri wese ashobora kwibazaho eee rumva ko bikomeye cyane kandi binakabije hanyuma rero ubwo twakoraga iyi nkuru uyu mugabo yari atarabyuka hasi ndetse yegeranye n'uwo musaraba we kugezana n'ubu yarataravuga aho bari bagishakisha abanyamasengesho ngo baze kumusengera tuzabagezaho rero tuzakomeza tubagezeho inkuru y'uyu mugabo ndi mu bakunzi jean wo mu karere ka kayonza tumenye se byaje kugenda gute cyangwa se byashoje bite bihagaze bite ngiyi ni kigali magana atanu TV mu karere ka kayonza mu murenge wa murama ngendi hasani nyawe ndabakunda cyane dusubire mu makuru y'ubutaha ndabakunda cawacaw